abantu mwaramutse. Aha niho bari bambwiye ngo ni mucyanzu. Byose ni cyangwa gutera. Imbere yose ntibanzerera imihanda n'imihanda. Mwana wa twageze mu cyanzu. Papa, nari nakubwiye yuko nta muntu uyoba ku manywa. Ngaho mumbwire bafashe iki? Ngende umukomedi. Kandi nyine ibikoresho bizakora komedi zawe. Niritse imisozi njya ahantu heza. Mubona n'umugira neza andangira mu cyanzu. None dore ndahageze. Muri ubwo wahageze ibikoresho ukeneye byose urabibona. Harimo mikrofone zikoreshwa n'abanyamwuga zimwe bamanika hejuru, ndetse n'amatara ari bukeshe komedi zawe, n'amasitandi agufasha kugumisha hamwe kamera yawe cyangwa telefone. Rero wageze ahantu hanyawe. Yo, mbega amahirwe. Ibikoresho ngeze ahantu biri. Dore ngibi byose kandi tukwigisha no kubikoresha. Murakoze cyane rwose. Gusa hari na bagenzi banjye bari hepfo mu ntara. Bo bafite imyumvire iri hasi. Biyumvisha ko bitumwa n'abanyakigali gusa. Oya, nawe uzabohereze hano. Iyi nimero babona kuri screen bayihamagaye. Twanabibohereza cyangwa bakaza hano tukabibaha. Mwana wa dore turahashye.